yari ikibazo ariko noneho ubwo nibwo dukemuye ikibazo. Ubu nibwo dukemuye ikibazo. So mwishe. Namwishe. So muvanye mu nzira. Ntabwo nikogera kukoresha. Inzu ni yawe. Nuye ndakibona. Hoya, nta kibazo. Reka ngende kwivuga hariya. Munzokere mu nzu mujye gushaka. Ubuki? Ngiye kubivuga. Guys, rero twaganiriye bihagije. Umufasha w'ikaze shiri umugabo wanjye mu munsi. Nibwo abashinzwe bavuye mu kazi murumva nawe akazi ari danje. Shobora sujashye. Akoze. Bashitsi bahire rero asabwira ngo turabakiriye hari ikibazo ra. Turabakiriye muri isanga hano. Ni ukuri turabishimiye cyane. Hano turanezerewe. Natwe turabakunda. Dukomeje rero kubishimira. Nanjye umudamu yari yambwiye ko ntari abashyitsi muri uru rugo kandi abashyitsi ni umugisha ni ukuri pe. Abashyitsi ni umugisha mu cyamakuru se. Ni meza cyane Kazovio. Okay. Meze neza cyane kabisa. Nose abashyitsi nabaye ko nta bandi nzi. Abashyitsi wawe. Karibu. Yesu komanda wese uramubaza ngo Isiko n'abandi bari barangiye ntabwo bize. Kandi ibirori bimeze neza cyane. Neza. Makuru yanyu. Makomeye. Ko tutabazi sumura. Nta soni uri kutubaza ngo turabahe. Nabazi. Naomi. Oh. Naomi, uyu twiganye muri kaminuza. Naomi yiganye nawe. Komera cyane. Birashamo. nanjye mwiri. None se Jojo. Saza wagira inshuti utazi imyanya. Ntabwo nari bazi. Nawe kandi n'abana bariye umwana. Karibu rwose. Ariko rero ntimugire ikibazo babona abashyitsi mureke twenjoyinge ubundi ibirori biryoheye. Tutigeze ubwira abashyitsi bawe inshuti zawe bari. Ubwo twenjoyinge. Umuntu utazi umwamikazi we ubwo se muhaye. Nanjye ndatunguwe. Cheers! Tukomeze twikomerere. Cheers. Cheers. Atira bro. Atira. Nasa ko Ufite ubwoba. Oya mureke dukomeze ibirori biraryoshye byari bigeze naho biryoshye cyane. Mureke n'abavandimwe nabo bajoyininga. Waje nyuma. This is my husband. Ice. Ndabibona. Ndamukunda cyane nawe kandi naramukunda. Mufite urugo rwiza Cyane rwose. Dukunda wese. Cyane. umugore mwiza. Murakoze rero reka nshaka kuvugana na boss wa gatoya. Mukomeze mwenjoyinge mu. Karibu mu rugo. Reka tuvugane gatoya. Jojo. Nziza rero inshuti ya musaza wawe Imana. Calm down. Calm down. Uramukobwa urabizi byari gukundaga cyane. Ntabwo yakugeza
none se ubundi jojo watubwira uwo ari we se cyane ntabwo muzi pe ahubwo watwibwiye witwaga mwe asisiteme uramwerekeje okay baje gusura abageni ntabwo tukiri abageni ubu hashize igihe kinini Kaya igihe cy'igihugu gikora. waje umwanya w'amatora witi uragenda ukambaza ngo witi shaka utamenyewe baza bro basaza nabirenza nyine haba harimo akantu ariko ntabwo nari ndwara nawe nari nizeye ko kunenguka Ariko nawe kuko wifatuza n'umugore mu nzu yanjye koko nawe nari nizeye nawe miki guceceka iki mbese tutajya kwiteza abantu. Kwiba tutugire ihangane. Byarangiye ngiye kukubwiza ukuri n'ubundi wanteje abantu n'ubundi wageze guto n'ubundi byarangiye ariko abasore umugore ndamuzi sibyo ariko icyo usabwa ntabwo ari ukuza usakuza utongana nyine aka kanya ndi gusakuza ndi gusakuza ntabwo ari ukuza utongana nyine aka kanya ndi gusakuza mbaye kuneza abantu nkaza kubona ubundi kugute uri kunkanga mbese kuba icyo utaje wampamagara nyine uri kunkanga uhamagaye ni wahamagaye ntahamagaze ndi nimero wakumva atari byo kwamukwa cyangwa ari wumvaga raba hano wumvaga ko nayibagiwe mbese ubwo rero wumvaga ngenda kubwira umbwira iki wumvaga ndi bukubwire niba ari abagore ujya kubarongora mu mazu yawe iyo ujya kubarongorera mu mazu hanyuma simbiga kose inzu yanjye y'umugore ese ntabwo wavuga noneho urajya ngo nugore mu nzu zawe nyine njye ntabwo ntabwo njye nagize ngo waranapfuye njye nagize ngo nicyo waranapfuye wifuzaga eh nicyo wifuzaga nyine nicyo wifuzaga njye sinifuzaga ko upfa nyine naragukunze pe naragukunze ariko icyo Okay, ntuyerekibona hora, oya hora. nta kibazo reka tujye kwivuga hariya munsohokere mu nzu mujye gushaka ngo guke ngiye kubivuga Kasoke mani yangize umusenzi ubundi nzereza urora itoraguye hehe mani murangiza urumva atugeze bana guteza abantu ubundi bugeni buzabuvamo ntabonye akabebe ariko kari mu nzara ko ndamaje mu kuba niba ari umukobwa cyangwa ari ari wangaze kora rero ndabona njye ntazi ese ni ukumuvanye cyangwa ari ingenzi imvanye tugeza wereka aho gasohotse nta kibazo afite nasabwe ubwo se hanze kasohotse nawe akaba asohotse azi icyo kuriya kikibaye pe mu by'ukuri twazana ariko ntabwo nzi ikibaye ashobora kuba wenda ari hanze agiye mu aya ni ibyo ntabwo umva uzanira kandi igihe gashize mukomeze ibintu mwinjoye kabisa mwinjoye shaka gusa wifitiye bro nawe yabishyize nyine
Baby ni wowe? Yes. Ni karibu. Ese gute? Sawa. Yeah. Amahoro. Amahoro. Komeza nk'umuntu byose se. Nuko nawe ngukumbuye. Uraho neza. Urakomeye. Amahoro. Komera cyane. Komeye. Ni karibu bisanga. Urakoze. Wagira ngo ni muri paradiso. yanjye nawe mwakoze wari ukomeye Cyane ukuri nari nkomeye. Noneho ukuntu mwaje kungana. Shaka visa tu. Ni ibyishimo kuri njyewe kuba nkufite. Cyangwa mba ndi kwikina. ungakabye so rero sanze turi mu kazi kenshi gusa igitekerezo nshaka kugezaho sinzi ko washyigikira urabona numvishe ko ukorera hano imbere muri zino karitsiye kandi ngiye muri ino minsi ndumva nshaka kuva hano ndumva ntabwo nzaba nyiba hano kandi urabizi ko ibyanjye n'ibyawe nta kuntu waza ukaba hano mu gihe nahari ukaba hano kuko gusiga inzu yonyine ntabwo usibye no kwizera umutekano wabyo n'ibintu byakangirika nta kuntu waza nyine ukaba uyibayemo bikakurinda na stress zo gutega gukorera ahantu ku rukagiro unaniwe hari ikibazo Sinzi kodesha ngahe. Ntabwo nyikongera ntabwo nkodesha. Inzu ni yawe. Ni yacu. Ni yacu ntabwo ari yanjye ni yacu. Ntabwo se urumva nabyanga. Niba ubinyemerera ukaba ubimerewe. Oya ntabwo ukavuge gutyo. Nese urumva nakanga kuza gutura hano ahubwo urakoze cyane. Oya nugashimiye. Ndagushimiye cyane nukuri byamvunaga kujya mu kazi kuzinduka nza ariko hano ukubona ntabwo yajya ari amafaranga 300 kuri moto yamagira nukuri ndishimye cyane nukuri naratongeje apromise ntabwo Ninde? Zima, injira. Somurangije. Mani ibintu ntabwo twakwemera abikoze kabisa. Urituza nako. Ndatuza gutumaje. Ari umukobwa mani ikibazo. Yari ikibazo ariko se ubu ariko dukeneye ikibazo. Ubu nibwo dukeneye ikibazo. Somwishe. Ntamwishe. So muva ni mu nzira. Ntamwishe nyine ntamwishe. Okay. Ntamwishe. Kajyambere. Yitwara nawe bakamenya kwisha umuntu. Barakufunga. Sibyo se nyine ndi kuvuga. Tuza rero mwembi. Ubundi umurambo washyize uracyari n'ahandi. Shuba. Kigali yase. Bana wowe icumuruka mu Mwese nari gushyira imyenda muri cyase. Uzageze mu bugeraho. None uragira ngo ugitse byose ndi kukubwira. None kamere. Sibyo? Reka tuye kumureba. Shyira kandi. Nta muntu umwe apfa kuri mwe. Manjye nakomeze. Mari tuza. Urumva? Ako wowe wakubwira ngo tuze mu watuza. Ako mari tuza. Witwara ibintu gakeya. Icyambere ntabwo mutwara kuri wowe. Sibyo? Twamukuye mu nzira. Wowe tuza. Ufite nk'uko bitigeze bibaho. Ubundi ngo mutabaye mutwara. Wowe tuza bro. Come on. Ushaka gufungwa? Ushaka gufunga ukajya mageragere ugasazira mukazarenda. Chabura n'ubundi niyo maherezo. Genda ujye kumureba. Sibyo? Gera ujye kumureba. Tujyane nyine. Ntabwo ameze neza. Okay. Ntabwo kagiye n'imbere ngo usange. Sibyo? Genda mvaniyo tumushyire ahantu hari safe. Buri cyo gikorwa wowe gitora guhego. Kibazo
siko yazanye na mugenzi we na mugenzi we simushaka kumutuza amani aho ushobora no kugenda tukamubwira tuti yagize akabazo gato kuregeza genda mu rugo sibyo we tuza ibintu bitware gake sibyo bitware gake reka ubundi tukajya gukora mu nzira biriya bimenyetso ubundi njye ntabwo meze neza tuza ntabwo meze neza mani reka ngere imbere nyine ubwo uraza unsanga sibyo tunsanga tumukure mu nzira tumushyire ahantu hari sefu kuko nta muntu n'umwe apfa kumenya ibintu byabaye kandi uba umwana mani uba umwana ese mawe wagiye igihe wavugiye wowe wagiye ntabwo nshaka ko ibintu bizanye ibibazo bikomeye cyane kuko byagira n'ingaruka kuri sister wanjye urumva kuba sister wanjye ari umugore wawe niyo mpamvu ugomba kumufata neza ugasigasira ubusugire bwe urumva ukamufata neza ugiye gufatwa neza ntabwo mwari tuzi se wagiye bro wagiye tugiye n'igihe bamuka ntutinde mani kandi ushaka ko bagufunga ukomeze uryama aho ngaho icyo nzi ko uyu munsi nzawibuka umuriro warabuze kunywa umuriro uri kubikoresha hano haba abazimu be cyane kandi umuriro urahari kandi ntugize ejo icyo wabushize kingura twigende ibintu bya hano sinzahagaruka najyagayo
Favorite bareke kure. Sinakubyumva nuko byarangiye cyagiye gusohoka kandi ko bateza abantu nuko byarangiye bareke kurira. None umusore ntacyo byahindura ku byabaye. Hanyuma ibyo ngiye kukubwira hari ibyo nshaka kumfasha ndatakora bitabasha gukora ubu ngubu. Hari ibyo nshaka kumfasha gukora ndatabasha gukora ubu ngubu. Ni ibiki? Ndashaka kwisubiza ibyanjye. Gute? Ndashaka kwisubiza imitungo yanjye nubwo ntahari ariko famiye yanjye irahari. Kugira ngo icyo bikora. Umva ibyo nshaka gukora. Ndashaka ko uriya mugabo azavuga ukuri. Ndashaka azavuga ukuri. Mucyo yishimiye urupfu rwanjye kuko yafashe mushiki we Jeje akamushyira mu mitungo yanjye kugira ngo bajye bisanzure. Niyo wabaye umugore wahoze ari sheri wanjye Kazobe, niyo mpamvu yishimiye kumva mushiki we ntacyo umubaraho kuko ntacyo azi. Gashaka kubimfashamo kuri kukajya hanze. Ushobora gutanga ibyo wanyabwiye byose. Ushaka kwisubiza. Yego. Yego. Byose urabita? Urabita byose. Ushobora kuvuga ibyaha byose wakoze. Byose imtunganye yose urabisubiza. Yego yose ndayego. Bijya wose wafite iyi. Urumva nyine imitungo yawe. Ndabifite ara muri yanjye ndabifite. Ndabifite.